Muraho neza bakunzi b'Inkuru Nshyashya TV. Nanone rero tugeze kuri episode ya kabiri, kuri season ya kabiri y'inkuru ya Muhire Sami na Neyima. Ndetse iyi nkuru uko twayibonye yitwa Umusazi mu Rukundo cyangwa Ibigori by'Urukundo. Se wamaze gukanda subscribe? Niba utarayikanda, ni wo mwanya mwiza wo kugira ngo uyikande. Urugendo ruratangira. Ibigori by'Urukundo, igice cya kabiri, urugendo rw'indoto. Mu gitondo cya kare, izuba ryari rikenyeye ku misozi ya Rukira. Sami na Neyima bafata inzira berekeza mu mujyi. Umutwaro bari bafite si uw'ibiribwa cyangwa iby'imari, ahubwo ni umutwaro w'indoto n'urukundo. Neyima yarebaga inyuma mu cyaro, amarira akamucika, ariko Sami akamuhobera. "Sami, nturebe inyuma mukundwa. Ibyo dusize inyuma ni amarira, ariko imbere hari indirimbo nziza y'urukundo." Neyima agasubiza ati: "Ariko Sami, ese tuzabaho dute mu mujyi tutagira aho dutura?" Sami agasubiza ati: "Ntacyo bitwaye. Igihe mfite umutima wawe, mfite ijuru n'ijuru, mfite n'ijuru ryose." Bagenda mu nzira ndende, bahora bavuga amagambo asukuye umutima. Neyima akavuga ati: "Ndagukunda ku buryo n'iyi si yakongoka, nzaguhindukirira nk'igitabo gisigaye ku muriro." Sami nawe akavuga ngo: "Nanjye ndagukunda ku buryo amaraso yanjye atagirira akandi kamaro keretse kugutembaho." Imisozi barebaga nk'abahire, inkoko z'icyaro zikabakurikira, n'umuyaga ubahobera nk'abagenzi b'urukundo. Mu nzira imvura y'umukene yaraguye, ariko Neyima ntiyayibona nk'akaga. Yaramwenyuye aravuga ati: "Iyi mvura niyo mbaraga zacu. Igihe tuvunitse izadukiriza, igihe dushavuje izatuma dukumburana." Sami yaramwitegereje, aramubwira amagambo amutera amarira ati: "Neyima, nari nzi ko nshaka umugore uzampa ibyishimo, ariko nasanze nshaka umugore uzarira, uzarirana nanjye. Uwo nta wundi ni wowe." Neyima yitura ku rutugu rwe, amarira y'ibyishimo aramusohoka. Bagera ku musozi muremure, bareba kure aho mu mujyi uhagarara nk'inyenyeri. Neyima aravuga, avuga n'ijwi riryoshye ati: "Ese Sami, urumva tuzabaho dute nitugera hariya?" Sami ati: "Nzubaka inzu, niyo yaba icyatsi. Nzajya nyikubita ifu yawe, tugasinzira mu biganza byacu. Turi kumwe tuzaba ibigerano bishya." Bahobeye, barahoberanye. Nubwo inzira yari ndende, umutima wabo wari wagize ingano y'ijuru. Bageze ku marembo y'umujyi, hari igicapo cyanditseho amagambo atangaje ati: "Urukundo rwinjiye mu marembo y'umujyi rugomba gucishwa mu kizamini cy'imbere." Neyima areba Sami, ijisho ryuzuye ubwoba n'ibyishimo icyarimwe, ati: "Sami, ese ubwo ikizamini tuzagitsinda?" Sami ati: "Ntidutsindwa n'icyo turwana twese, utsindwa n'icyo arwana wenyine." Barafatanye, afatanye ibiganza, binjira mu marembo y'umujyi, amarira n'umunezero barabijyanana. Irangiza rero igice gisoza neza, cyo giseza igice gisoza neza ariko giteye amatsiko. Uru rugendo rurangiye neza, ariko hakaba hari amatsiko. Ni ikihe kizamini kizagerageza urukundo rwa Sami na Neyima mu mujyi? Sese azongera kugaragara hagati aho mu buzima bushya? Si ibigori by'urukundo byasizwe mu cyaro bizagaruka mu ishusho njya? Nama n'umwanzuro rero: urukundo rutaziguye rugaragarira mu nzira ndende y'intege nkeya. Nta rugendo rugera ku iherezo igihe bakundana, igihe abakundana bafatanye ibiganza. Urukundo nyarwo ni urugendo, si iherezo. Iyo abakundana bahisemo guhangana n'inzira cyangwa n'ibigeragezo, baba barahisemo no kwandika amateka mashya. Amagambo yavuzwe n'abahanga k'urukundo: Paul Sello yaravuze ngo urukundo ni urugendo. Iyo umuntu agukunda, nta kubaza aho ujya, ahubwo agufata ukuboko akakugendana. Bisobanuye ngo, bisobanura ko bakundana batagombye kubanza kubwirana byose, ahubwo bakagendana mu nzira imwe. Maya Angelou yaravuze ngo urukundo rutabuza imvura kugwa, ariko rutuma tugendana munsi yayo. Bisobanuye ngo urukundo rutavanaho ibibazo, ahubwo rutuma mubirwana mukabifatanya nk'umuntu umwe. Witwa Rumi we yaravuze ngo urukundo ni ikiraro cyava mu isi ikujyana ku ijuru. Bisobanuye ko urukundo nyakuri rutari urw'isi gusa, ahubwo rufite ubuhanga bwo kuyobora umutima. Ese episode ya gatatu, ese uri gutekereza ko icyo kizamini ari ikihe? Si cyo kizamini kibategereje mu mujyi? Urukundo rwabo ruzageragezwa n'ubukene, abantu cyangwa bashya bazagaruka nkaba eseza babyivangemo. Ese wowe uri kubyumva ute? Ndabakunda cyane cyane. Babagezagaho inkuru ni Fabiye. Se wamaze gukanda subscribe? Ntabwo wari wayikora se muvandi? Wikoze byatwara iki tugakomeza kujyana? Niba ushaka episode ya gatatu, kanda subscribe unayisharinge dukomeze kujyanirana. Wibuke gukanda subscribe na like kuri iyi nkuru. Ciao.